Jyewe Yohana nari mpagaze ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja. Iyo nyamaswa yari ifite amahembe 10 n'imitwe irindwi, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo ku mahembe 10 hariho ibisingo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Amazina yo gutuka Imana ni abantu bamamaza ubutumwa bwiza bishira hejuru, noneho bakavuguruza iby'Imana yategetse, nibwo byita gutuka Imana, ni ukubwiriza ubutumwa burwanya ubw'Imana. Papa muri Vatikani niwe azamukanye n'ako gahembe gato, asimbura amahembe atatu yakutse. Ubu uyu munsi wa none igihugu kizaheruka guhangurwa ku isi kiri gukorera iburengerazuba, kigakorana n'umukuru w'itorero ry'i Roma. Ubutware bukomeye bwatangiriye iburasirazuba buzasozereza iburengerazuba, niko mu buhanuzi havuga. Gusenga everyday, gusenga buri munsi. Nusenga uzanesha, nunanigwa gusenga uzaneshwa. Senga. Gusenga everyday ni umurongo uhamye wo kuri YouTube unyuraho ijambo ry'Imana. Senga uzanesha. Reka ngusuhuze inshuti ya Gusenga Everyday, nizere ko mumeze neza. Umusaza muri kumwe nanje Mana Edouard. Abari mu Rwanda, Imana ibaho umugisha. Abari mu Burundi, Imana ibaho umugisha. Abari mu biyaga bigari mwumva Ikirundi n'Ikinyarwanda ndetse n'Ikinyamurenge, turabakiye kuri channel ya Gusenga Everyday, ni gusenga buri munsi, Imana ibaho umugisha. Abari muri Amerika turabasuhuje, Imana ibaho umugisha kubwo guhitamwo Gusenga Everyday. Abari muri Aziya turabasuhuje mudukurikirana, Imana ibahe umugisha. Abari muri Europe turabasuhuje muri inshuti zacu, Imana ibahe umugisha. Abari muri Australia mudukurikira ibiganiro byacu, Imana ibahe umugisha. Uko mubona kuri kamera ya Gusenga Everyday, turi kumwe na Dogiteri Pasiteri Mpaziro. Waho Dogiteri? Shalom, shalom. Shalom, makuru yawe? Ni meza. Ureba hariya kuri kamera, nta kibazo hariya kuri kamera. Pasiteri rero twaba tukwakiriye kuri channel ya Gusenga Everyday, watangira gusenga Imana nkuko channel yacu yitwa Gusenga buri munsi. Turagushimiye Data wa twese uri mu ijuru, turaguhimbaye kuko ugize neza umwanya w'ingenzi wo kwamamaza ishimwe ryawe, ubutumwa bwiza, nk'uko Yesu Kirisito yavuze ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi, mugende muhindure amahanga yose kuba abigishwa banjye. Turashaka kugira ngo abakurikira ijambo ryawe uyu munsi wa none bahinduke abigishwa bawe, kandi wadusezeraniye ko tubigisha kubatoza ibyo watubwiye, ukazabana natwe twese kugera ku mpera y'isi. Emera ko ubutumwa bwawe bwamamazwa mu mpande enye z'isi. Ni mu izina rya Yesu Kirisito umwami wacu, amina. Kaze Pasiteri. Tugiye kuganira kuri filime y'isi kuva Abayuda baja mu bunyage i Babuloni kugeza uyu munsi wa none. Nibyo turavuga muri filime byanditswe muri Daniyeli igice cya 7, batubwira iby'ubwami bune. Ubwo ni nka filime y'ubuzima bw'isi kuva Abayuda baja mu bunyage mu gihugu c'Abakarudaya kugeza uyu munsi wa none. Batubwira muri Daniyeli igice cya 7, tuhasome umurongo wa 1 turageza ku murongo wa 8, twumve uko hatubwira. Daniyeli igice cya 7 umurongo wa 1 kugeza kwa 8 ni ubuhanuzi bwiza. Mu mwaka wa 1 wo ku ngoma ya Berushazara umwami w'i Babuloni, Daniyeli yarose inzozi, maze abona ibyo yeretswe ari ku buriri bwe, ahera ko yandika ibyo yarose, arobanuramo iby'ingenzi byose bikomeye. Nuko Daniyeli aravuga ati: mu byo neretswe nijoro nagiye kubona mbona imiyaga ine yo mu ijuru ihubukira ku nyanja nini. Muri iyo nyanja havamo inyamaswa nini enye zidasangiye ubwoko. Iya mbere yasaga n'intare, ifite amababa nk'ay'ikizu, nyihanga amaso kugeza aho amababa yayo ashikurijwe, ihagarikwa ku isi, ihagarika amaguru yemye nk'umuntu, kandi ihabwa umutima nk'uw'umuntu. Ndongera mbona indi nyamaswa ya kabiri isa n'idubu, yegutse uruhande rumwe, kandi yari itambitse imbavu eshatu mu mikaka yayo. Barayibwira bati: byuka uconshomere inyama nyinshi. Hanyuma y'ibyo mbona indi nyamaswa isa n'ingwe, ku mugongo wayo yari ifite amababa ane asa n'ay'igisiga, kandi yari ifite imitwe ine, ihabwa ubutware. Hanyuma y'ibyo nitegereje mu byo neretswe nijoro, mbona inyamaswa ya kane iteye ubwoba y'inyamaboko n'imbaraga nyinshi cyane. Yari ifite imikaka minini y'ibyuma, iconshomera ibintu irabimenagura. Ibisigaye bisiribangisha amayanja yayo. Ariko yari ifite itandukaniro n'izindi nyamaswa zose zayibanjirije, kandi yari ifite amahembe 10. Nitegereje ayo mahembe, mbona muri yo hameze irindi hembe ritoya, imbere yaryo hakurwa amahembe 3 mu yari asanzwe, kandi kuri iryo hembe mbonaho amaso asa n'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye. Iyo ni iherezo ry'ubwo bwami, ariko kugeza na n'uyu munsi nyine ayo mahembe 7 niyo agereranya n'amano 7 tugezemo uyu munsi wa none. Ubwami bwa mbere bashatse kutubwira ubwami bw'Abakarudaya. Mu gihe cya 605 Nebukadinezari yagabye igitero i Buyuda, yari afite umugambi wo kunyaga ubwoko bw'Imana, arashobozwa. Noneho kugihabwa amababa bisobanura ngo gukwakwanya mu kwigarurira ubutegetsi bw'isi, kuko Abakarudaya barihuse, ariko bamara imyaka hafi batera imyaka 19, kuko igitero cya mbere cya 605, icya kabiri cya 597, icya gatatu cya 586, ibyo bitero uko ari bitatu nibyo byahanguye Ubuyuda babajana mu bunyage. Ubwo rero Daniel abyerekwa mu ishusho y'ubwami bune bwigize ibihangange bukishira hejuru, ariko buzahangwa n'ubwami bumwe buzabaho iteka ryose, aribwo bwami bwa Kristo. Abakarudaya ni igihugu cy'i Babuloni cyategetse imyaka 70 nk'uko byari byarahanuwe na Yeremiya ibice 25 umurongo wa 11, havuga ngo Abisirayeli Abayuda bazaja mu bunyage, kandi Nebukadinezari azababaza ayo mahanga imyaka 70, niko byari byarahanuwe, niyo myaka bamazeyo. Ubwo none ijambo ry'Imana riravuga ngo yari ihuse mu kwigarurira ubutegetsi, kandi noneho rero ngo ihagarara yemye nk'umuntu, ntaco itinya, ntaco yishisha. Iyo nyamaswa ni Abakarudaya. Babuloni yari ikomeye cyane, yari ifite n'ubwiza bwo hejuru cyane, nta niyo Nebukadinezari yari ahagarariye, nta n'igereranya cya gishushanyo cyo ku bice igice cya kabiri ivuga izahabu, ifeza, umuringa n'ibyuma. Ubwo kuko turi ku mahembe, turi ku mano 10, ariyo mahembe 10 uyu munsi wa none. Ubwami bw'Abakarudaya rero buza guhangurwa ku mwanya wa kabiri, ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo bwari buhagaze bwemye nk'umuntu, ntaco bwatinyaga, nta n'ico bwikangaga, nta n'icabuteraga ubwoba. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo kandi ubwo butware, iyo nyamaswa igereranya ubwo butware, ngo ihagarara nk'umuntu kandi igira umutima nk'uw'umuntu. Nubwo Abakarudaya bababaje ubwoko bw'Imana koko bagatsinda amahanga, ariko bamaze kwigarurira isi bagize umutima w'imbabazi, bategekana umutima w'imbabazi, niko kugira umutima w'umuntu, ni ukuvuga ngo bubahirizaga ikiremwa muntu. Abamedi n'Abaperesi bari gutegura icyo gihe igitero cyo kugaba ku bwami bw'Abakarudaya, baragitegura igihe kirekire, ko mu myaka 70 bari Abayuda bari mu bubata, Abakarudaya, Abamedi n'Abaperesi barateguraga, bategurira hamwe ari amoko abiri, noneho baza mu izina rimwe ry'idubu. Iri dubu rero hano muri Daniyeli 4, hano ku murongo waho ni uwa 5, bakoresheje ijambo idubu, ariko muri Yohana ibice ibyahishuriye Yohana ibice 13 umurongo waho wa mbere kugeza kwa 3, havuga inyamaswa Yohana yeretswe. Aravuga ngo njyewe Yohana nari mpagaze ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja. Iyo nyamaswa yari ifite amahembe 10 n'imitwe 7, kandi ijambo ry'Imana rivuga ngo ku mahembe 10 hariho ibisingo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Amazina yo gutuka Imana ni abantu bamamaza ubutumwa bwiza bishira hejuru, noneho bakavuguruza iby'Imana yategetse, nibwo byita gutuka Imana, ni ukubwiriza ubutumwa burwanya ubw'Imana. Aho ngaho rero baravuga ngo iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga n'aya aruko. Aho ijambo aruko niryo risobanura idubu. Ikintu uruse ni inyamaswa iba ahantu hakonje cyane nko mu Burusiya, niyo yaje gushushanya Abamedi n'Abaperesi. Ariko aha ngaha aravuga ngo iyo nyamaswa nabonye Yari yemye urubavu rumwe, urundi rwari rugerageje kwika. Bisobanura ngo ayo moko yombi yakoze inama yo gutera Abakarudaya, ariko Abaperesi bagiraga imbaraga kurusha Abamedi. Urubavu rwari rwegutse rumwe rwashushanyaga Abaperesi, urwari rwemye ruri hasi rwari rusa n'Abamedi, ariko barafatanya. Bamaze gufatanya gutera Abakarudaya, barabatsinda koko. Idubu risiribanga intare. None ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo nyamaswa barayibwira ngo: "Noneho rero ubwo unesheje, haguruka uconshobere inyama nyinshi." Mu bwami bw'Abamedi n'Abaperesi hapfuye abantu barusha abandi umubare. Ibyo bisobanura ngo: "Byuka uconshobere inyama nyinshi." Uturutse abantu bapfuye bagabye igitero ca mbere, batsinda muri 547, bafata igice kimwe. Ubwo noneho bateye ubwa kabiri, bafata igice ca kabiri muri 539. Bateye ubwa gatatu, bafata igice giheruka muri 525. Ubwo igice ca mbere ni Babuloni, igice ca kabiri ni Egiputa, igice ca gatatu ni Lidiya, ariyo Aziya yo hagati. Ubwo Abamedi n'Abaperesi bari bamaze guhangura ubwami butatu. Nubwo batsinze Abakarudaya, ariko bari basanzwe bafitanye amakimbirane n'Abanyegiputa. Barwana na Aziya Nto, batsinda Abakarudaya, batsinda Abanyegiputa, batsinda abaturage b'Aziya Ntoya. Ubwo babibumbatiye ubwami butatu. Noneho ya nyamaswa y'idubu, ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Ndayireba, mbona yemye urubavu rumwe, urundi ruciye bugufi." Ngo barayibwira ngo: "Haguruka uconshomere inyama nyinshi." Ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo yari itambitse imikaka eshatu, imbavu eshatu mu mikaka yayo. Uvuga ngo barebye mu ishusho y'amagufa atatu yari ari mu mikaka y'inyamaswa yitwa idubu. Bisobanura ngo urubavu rumwe rwari Babuloni, urubavu rwa kabiri rwari Egiputa, urubavu rwa gatatu rwari Aziya Ntoya. Noneho uko yari imaze gutsinda abami batatu, byashushanyaga noneho imbavu eshatu cyangwa se amagufa atatu mu mikaka yayo. Iyo nyamaswa irahagurukira, iraconshomera. Umwami Kuro, bamaze guhirika ubutegetsi bw'Abakarudaya, yaravuze ati: "Ubwo twateye turi amoko yombi, tugomba kugabana ubutegetsi." Ubutegetsi burangwa n'icyo bwagabanye. Umukuru w'ingabo agomba kuba Umuperesi, noneho umwami w'igihugu akaba Umumedi. Bisobanura ngo Dariyo niyo mwami wa mbere w'Abamedi n'Abaperesi. Icyo gihe Daniyeli yari akiri ku butegetsi. Noneho Abaperesi n'Abamedi bagirwa inama yo kwigarurira Daniyeli wakoze imyaka 70 mu bwami bw'Abakarudaya. Daniyeli bamujanye bamukuye Ibuyuda afite imyaka 18, amara imyaka yahanuwe 70 mu bwami bw'Abakarudaya, iba 88. Abamedi n'Abaperesi bamaze gufata ubutegetsi, baha Daniyeli akazi, akorana n'umwami Dariyo wari ufite imyaka 62. Ijambo ry'Imana riravuga ngo yapfuye ku butegetsi bw'Abamedi n'Abaperesi, yarasoje ubw'Abakarudaya. Ubwo muri commentaire avuga ko Daniyeli yakoranye n'Abakarudaya n'Abamedi n'Abaperesi hafi imyaka 3. Ubwo ni ukuvuga ngo hafi ya 91 niho Daniyeli yapfuye, ariko akorana n'Abaperesi ku gihe cy'umwami Dariyo. Ubwo yagabaga igihugu cye mu intara eshatu, ebyiri zikajana Abamedi n'Abaperesi, intara imwe ikajana Daniyeli, akayigabira Abayuda. Nta nizo mpamvu ubutegetsi bw'Abamedi n'Abaperesi bwigira inama mu gihe ca Dariyo wo kwica Daniyeli, kuko bari bafashe umugabane munini w'igihugu kandi bitwa abanyagano. Niho rero akarengane katurutse, ariko hamenetse amaraso menshi. Kuro rero niyo wari umukuru w'ingabo, asohora itegeko ngo Abayuda nahamagawe n'Imana ko batahuka, byanditswe muri Ezira igice cya mbere cyose, bakaja gukorera Imana yabo i Yerusalemu. Abaha uburenganzira bwo gutaha, barataha. Ariko kuri avuga ati: "Njyewe nzanywe no kuzana amahoro. Abayuda bashaka baba bamenyere mu gihugu c'Abamede n'Abaperesi ntibaguma aha ngaha muri ubu bwami, bamwe bibera Ishushani, nzabafata neza." Abemeye barasigara, abagiye kubaka baragenda. Icyo gihe Ezira na Zerobabere na Yoshuwa bari bamaze kuzuza urusengero. Ubwo Nehemiya ababazwa nuko i Yerusalemu hatagiraga inkike, zari zarasenyutse, nawe atahuka mu gitero gisa n'icya gatatu cyo kuja kubaka, cyangwa itsinda rya gatatu cyo kubaka inkike, asana inkike z'i Yerusalemu. Yerusalemu iruzura. Abayuda basigaye mu Bamede n'Abaperesi mu gihe c'umwami Ashuwerusi, nibo Hamani yari yakoreye umugambi wo kubarimbura ngo abatsembe. Mu gihe ca Esiteri yabaye umwamikazi, baza kurokoka kubw'imbabazi z'Imana. Aho hose ni inyama nyinshi. Esiteri ibice 9, abantu barapfuye, habaye urupfu rutigeze rubaho. Mu gihe Abayuda bigaruriye ubutware babuheshejwe na Ashuwerusi, bakigarurira ubutware, bakica Abamedi n'Abaperesi, haconcomewe inyama nyinshi. Nibyo byasemborizaga. Haba ku ntambara y'Abamedi n'Abaperesi barwanya Abakaludaya, hapfuye abantu benshi. Hamani yateguye umugambi wo kurimbura no kwica Abayuda, Abayuda bakabigaranzura, hapfuye abantu benshi batagira umubare. Urabisoma muri Esiteri ibice 9. Ubwami bwa kabiri ni idubu, ariryo ryitwa Aruko. Yohana rero yabibonye mu shusho y'inyamaswa imwe ariko ifite amabara ane. Noneho rero Daniyeli abonewe inyamaswa enye zitandukanye, kuko Yohana yabonye inyamaswa yasaganiwe ariko ikagira amajanja asa na ya ruko, ikagira akanwa kasa n'ak'intare. Ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo nyamaswa sinayivuga izina, ariko ca kiyoka kiha imbaraga, bisobanura ngo ubutware bwa Satani bwari buri hejuru y'iyo nyamaswa. Ca kiyoka ni Satani, kiyiha imbaraga n'ubutware bwaco. None iyo nyamaswa, ijambo ry'Imana rivuga ngo nayibonye isa n'ikomesa uruguma rwica, ariko uruguma rwayishe rurakira, ihabwa gutwara amahanga yose. Bisobanura ngo abapost-millénaristes basobanura ko gukomereka kw'iyo nyamaswa ari igihe papa wa witwa Pius wa gatandatu yishwe atwitswe n'ubwami bw'Abafaransa mu gihe ca Empereur Berthier, bakamutwikira ahitwa Maxence, kuko yari yafashe ubudahangarwa bwose bw'isi, akicira abakoze ibyaha mu rusengero, kandi yita umukuru w'itorero ry'i Roma, yita umuhuza w'Imana n'abantu. Baramutwika. Bamaze kumutwika, ubwami burahanguka mu 1798. Ubwo noneho ya mahembe atatu agiye gushikurwa kugira ngo hamere ihembe rimwe, aribo bitaga Abaostrogota, Abavandale n'Abaheruri, basimburwa n'igihugu citwa Vatikani, gihinduka ka gahembe gato kaje kumera muri ya mahembe 10. Kamara gushibuka, amahembe atatu agashiguka, ubwo gahinduka Vatikani, nico gishushanya Itali. Noneho rero inyamaswa ya gatatu hano bavuga ko yaje isa n'ingwe, yari ifite umuvuduko utangaje no kwihuta gukomeye. Hariya mu mateka y'isi ivuga ko yafashe ubutegetsi mu myaka hafi 8, kuva muri 331 kugera muri 323, niho yafashe ubutware mu myaka 8. 18,000 bw'ibirometero ingwe irabuvuduka, irabuzenguruka. Umwami Alexander wari ukomeye cyane w'Umugiriki arahaguruka, ahagurukana ubukana. Yari akiri umusore afite imyaka 32, mu myaka 8 niho yari amaze gufata ubutegetsi. Ubwo ni ukuvuga yaba yarateye afite imyaka hafi 24. Ararwana, ararwana, afite imyaka 32 aba amaze kwigarurira isi yose, atsinda Abamedi n'Abaperesi. Yangwa iraguruka, yicara noneho ku Bamedi n'Abaperesi. Abamedi n'Abaperesi, rya dubu rirahanguka, ntiryongera kuvugwa. Noneho Abagiriki barategeka. Ijambo ry'Imana riravuga ngo yari ifite amababa ane ku mugongo, kandi ku mugongo wayo hari imitwe ine. Amababa bisobanura ngo kwihuta gukabije, kuko mu myaka 8 kwigarurira isi wirutse ibirometero 18,000 ni byinshi cyane. Yamara akigarurira isi, akabazwa nuko atarangije n'ahari inyanja, niko ijambo ry'Imana rivuga. Imyaka 32 arapfa. Noneho b'abajenero, ya mitwe ine yari ku mugongo we, bari basanzwe bakorana nawe nk'abajenero bane, abakuru b'ingabo bane, noneho nibo bigabanije ubutegetsi nk'uko bivugwa hepfo ngo rya hembe riravunika, ya mahembe ane arakura, ararisimbura. Umwami Kasandre, umwami Lisimakusi, umwami Selewukusi, umwami Putoreme, baragabana intara yose y'ubutegetsi bayitaga Empire grecque d'Alexandrie. Ubwo noneho Kasandre afata Ubugiriki bwose bari kugabana. Noneho Lisimakusi afata Aziya Ntoya, ariyo bitaga Lidi ya kera. Noneho Selewukusi afata Uburusiya na Mesopotamiya. Noneho Putorebe afata Egiputa yo hasi. Noneho ya mitwe ine yari ku mugongo yigabanya ubutegetsi bwose bw'Abagiriki. Ubwo noneho rero bamaze kubwigabanya, niho batangiye gusubiranamo, kugeza igihe ubwami bw'Abaroma bwatekereje gutera Abagiriki. Ni ukuvuga ngo batwaye kuva muri 323, mu mwaka w'168 Abaroma batangira gutera, batsinda igice kimwe. Mu mwaka wa 63, mu gihe cya generali witwa Pompe w'Umuroma, aratera. Noneho muri 30 niho bahiritse ubutegetsi bw'Abagiriki burundu. Ubwo ni ukuvuga ngo bwayoboye kuva muri 323, bafata umwaka wa 63 hafi abariho bucura igihe. Ubwo noneho rero ya nyamaswa yagiraga imitwe ine, ya mitwe ine irigabanya. Kandi abo ba généraux bane barwananaga na Alexandre nibo bafashe umwanzuro wo kugambanira abana babiri Alexandre yari afite, barabaroga, barabica ari inshuke, kugira ngo batazagira ubutware nk'ubwa se, noneho nabo bagafata isi. Kuko iyo bakura ari babiri, batekereje umuvuduko wa Alexandre nk'ingwe, uko inyaruka igasimbuka. Ubundi mu Kinyarwanda bayita muyaga. Ni ukuvuga ngo aho inyuze ntubimenya, ariko igira kwihuta kudasanzwe, bayita muyaga. Abana be rero banga ko bakura ngo batazagira kwihuta nka se, noneho bagafata ubutegetsi bw'isi, barabaroga. Ubwo inzu ya Alexandre yose irasibangana. Niyo nyamaswa ya gatatu Daniel yabonye. Aravuga ati: "Inyamaswa nabonye ya mbere yasaga n'intare, iya kabiri yasaga n'idubu, iya gatatu yasaga n'ingwe, ikagira kwihuta gukabije, niko gufata isi mu gihe kigufi, niko kugira imitwe ine ku mugongo." Yigabanije ubutegetsi bwe mu gihe gito, ariko nabo baza gusubiranamo uko ari bane, nabo barahanguka. Noneho haza inyamaswa iteye ubwoba. Iyo nyamaswa iteye ubwoba ntabwo yasaga n'izindi, oya, kandi imitwarire yayo ntabwo yasaga n'izindi, kandi ntabwo yari ihuje nayo ubwoko. Ari ijambo ry'Imana rivuga ngo Daniel akijya kubona, yabonye imiyaga ine. Umuyaga mu buryo bw'amateka ni imbaraga z'ikirere. Ahari imisozi itaresha uburebure, imisozi irakurura, yakurura hakaba imbaraga z'umuyaga ziza, nibyo bita noneho umuyaga. Ariko mu buryo bw'ivugabutumwa, ariya muri Yohana 3 umurongo waho wa 8, avuga ngo umuyaga uhuha uturutse aho utazi kandi ukaganisha umuntu atazi. Umuyaga mu ivanjiri hariya ni Umwuka Wera, umuyaga ni Umwuka Wera. Umurongo wa 7 aravuga ngo: "Hanyuma y'ibyo nitegereje mu byo neretswe nijoro, mbona inyamaswa ya kane iteye ubwoba, y'inyamaboko n'imbaraga nyinshi cyane. Yari ifite imikaka minini y'ibyuma, iconshomera ibintu irabimenagura, ibisigaye ibisiribangisha amajanja yayo. Ariko yari ifite itandukaniro n'izindi inyamaswa zose zayibanjirije." Bisobanura ngo yatwaye igihe kirekire kuruta ubundi bwami bwabayeho mbere. Ko inyamaswa ya mbere yasaga n'intare, inyamaswa ya kabiri igasa n'idubu, iya gatatu igasa n'ingwe, iyi nyamaswa iteye ubwoba yaje ku mwanya wa kane, yatwaye igihe kirekire. Nizo mpamvu hano bavuga ngo ntiyasaga n'izindi nyamaswa zose zayibanjirije, kandi yari ifite amahembe 10. Bisobanura ngo ubwami bw'i Roma bwarakomeye cyane, kuko bafashe ingoma muri 63 mu gihe cya generale Pompe w'Umuroma, baza gucura igihe muri 476, ariho ingoma y'ubwami bw'i Roma y'iburengerazuba ihagaritse, noneho ubwami bw'i Constantinople buyisimbuye. Ijambo ry'Imana bavuga ngo amahembe ane y'iyo nyamaswa nibwo bwari ubwami bune bwari bwarigometse ku ngoma y'i Roma, burayitera, burayihangura. Ubwo bwami bwari ubwami 10. Ubwami bwa mbere ni aba Arama, ubwami bwa kabiri ni Abafaranka, ubwami bwa gatatu ni Ababurugonde, ubwami bwa kane ni Abasiweve, ubwami bwa gatanu ni Abawizigote, ubwami bwa gatandatu ni Abasakiso, ubwami bwa karindwi ni Abarombari, ubwami bwa munani ni Abaosorogoti, ubwami bwa cenda ni Abavandare, ubwami bwa 10 ni Abaheruri. Ayo mahembe 10 rero niyo mano 10. Yari kuri cya gishushanyo Daniyeli nawe yabonye mu gice cya kabiri, ariwe Daniyeli. Noneho aya mahembe 10 niyo tuvuga ko Yohana yabonye mu Byahishuwe 13. Noneho aba post-millénaristes bavuga ko iyi mitwe irindwi ari ubwami bw'Iyashuri, ubwami bwa Egiputa, ubwami bw'Abakarudaya, ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi, ubwami bw'Abagiriki, ubwami bw'Abaroma ba gipagani aribo ba Kayisari, hakaba n'ubwami bw'itorero nkirisito, ariko ka gahembe kaje kumera kagahinduka Vatikani. Naho aba post-millénaristes bo bavuga ko ari imisozi irindwi yari ihagaze i Roma mu ba post-millénaristes, ariko aba premillénaristes bavuga ko ari Ashuri, ari Egiputa, ari Abakarudaya, Abamedi n'Abaperesi, Abagiriki, Abaroma mpagani n'Abaroma nkirisito. Pasiteri, ukiri aho, hari abantu bari barumva ngo ba premillénaristes n'aba post-millénaristes, wabitandukanya kugira ngo abantu babyumve, bumve aba post-millénaristes n'aba premillénaristes? Aba post-millénaristes ni abantu bavuga ko Yesu Kirisito amaze kuzuka yabaye umwami w'isi yose. Noneho imyaka Abo n'abaki? Abo n'abaki? Aba post-millénaristes bafite imyizerere ija gusa n'iy'Abadivantisite. Bavuga ko Yesu Kirisito amaze kuzuka yari atsinze burundu. Ubwo imyaka 1000, ingoma y'abera y'imyaka 1000 yatangiye itangirana no kuzuka kwa Yesu Kirisito. Ubu rero iri kurangira, nta yindi myaka 1000 bazongera kwimana na Kirisito ku isi. Ariko aba premille Abo n'abadive? Ni aba post-millénaristes. Ni ukuvuga ngo ni abadive n'abafite imyizerere nk'abadive? N'abandi benshi basa nabo. Nibo ba post-millénaristes. None aba premillénaristes mu myizerere ya gipentekote bavuga ko imyaka 1000 itaragera, ahubwo itorero rimaze kuzamurwa nibwo imyaka 1000 izatangira. Nyuma ya myaka 7 habayeho gupima impano no kweza umugeni, noneho Yesu Kirisito akimana n'abera ku isi ingoma y'imyaka 1000. Bamwe bavuga noneho aba post-millénaristes ko ari mu ijuru, aba premillénaristes bakavuga ko ari ku isi. None se ukuri kwa Bibiliya ni ukuwe? Bamwe ko bavuga ngo ni mu ijuru, abandi bizabera ku isi. Ukuri kwa Bibiliya, nka dogiteri, nk'umuntu wasesenguye Bibiliya, ukuri kwa Bibiliya ni ukuhe? Bibiliya byose irabyemera, kuko Bibiliya yemera ko mu ruhande rumwe abapagani n'abakristo bazazukira rimwe, mu rundi ruhande ikavuga ko abakristo bazazuka hagahita imyaka 1000 abapagani batarazuka. Byombi biri muri Bibiliya. None ukuri ni ukuhe? Bibiliya yose ni ukuri. Iyo umuntu yakwizera muri iyo myizerere? Icyo wakwizera cyose, icyo Imana ishaka ni ukwitegura. Wamarana na Yesu imyaka 1000, yaza akakujana, igihe cyose azasangira uwizera yiteguye azamujana. Urakoze, pasiteri. Hari ikindi wari uvuze. Hakabaho n'aba amillénaristes rero bavuga ko ari mu buryo bw'umwuka, ko imyaka tuzimana na Yesu atari imyaka yo kubara. Yego. Pasiteri, wari uvuze ubwami 10. Wari uvuze ubwami 10. Ubwo bwami 10, hari abantu bifuje, baranatwandikiye cyane, bashaka kumenya ubu bwami 10, ibihugu wabivuze. Ese muri iki gihe ibi bihugu byitwa gute? Uyu navuze ko mbusubiremo kugira ngo bumve neza, pour la meilleure compréhension. Navuze ngo hari aba Arama. Abarama barabaki? Bari Abadage. N'Abadage uno munsi? Uyu munsi wa none. Yego. Hari Abafaranka, bara ubu ni Abafaransa. Hari Ababurugonde, ubu ni Ababirigi. Hari Abasiweve, ubwo ni Abasuwisi. Hari Abawizigote, ubwo ni Abaespanyole. Hari Abasakiso, ubwo ni Abongereza. Hari n'Abarombaride, ubwo ni Abapolitige. Noneho rero Abavandare n'Abaostrogote n'Abaheruri nibo baje gukuka muri ya mahembe 10. Amahembe atatu avaho, hamaze kumera agahembe gato kaza gusimbura amahembe atatu. Ubwo noneho ako gahembe gato kameze niko kaje kuzukira mu izina rya Vatikani. Ubwo aba Ostrogote n'Abavandari n'Abaheruri bavaho, noneho ka gahembe karakura, ni k'Ubutaliyana. Ubwo noneho rero papa muri Vatikani niwe azamukanye n'ako gahembe gato, asimbura amahembe atatu yakutse. Ubwo andi mahembe arindwi rero arahari kugeza na n'uyu munsi wa none, na Itali irahari ibumbiyemo amahembe atatu. Ayo mahembe arindwi ni ibihugu wabivuga? Ibyo bihugu nabivuga, nabivuze. Yego. Navuze Abadage, Abadagi. Abafaransa, Ababirigi, Abasuwisi, Abaespanyole, Abongereza, Abaportige. Noneho nza kuvuga noneho na Itali ifite amahembe atatu. Yego. Aribwo bwami bwa Vatikani bwari bufite aba Ostrogote n'Abavandare n'Abaheruri. Wakomeza. Ubwo rero iyo nyamaswa yari itandukanye n'izindi kubera iki? Babivugiye kuko yatangiye ubutware bwayo muri 63 ikageza muri 476, ari ubwami bw'i Roma y'iburengerazuba bwahangutse, aho bita la chute de l'Empire romain d'Occident. Ni ukuvuga ngo noneho rero bw'abami 10 bigometse barayiteye koko, barayihangura burundu. Niko gucishwa bugufi kwa empire y'i Roma, ivaho burundu, iza kuzahagurukira no mu izina rya Justiniya, ariwe wari utegeka Rome y'iburasirazuba, ananirwa kuyobora, ahereza ubutware papa wariho ico gihe. Noneho rero atangira kumerera mu gahembe gato, nawe yubaka ubudahangarwa kuva muri 538 kugeza mu 1798. Na nico ca gihe ibihe n'igice cy'igihe, imyaka 360, imyaka 720, imyaka 180 yose ikabera hamwe. Niyo bahanura mu minsi 1260 y'ubudahangarwa y'umukuru w'itorero w'i Roma. Noneho aza guhangurwa mu gihe batwitse Pius, nk'uko twabivuze. Navuze noneho ko aba postmillénaristes bavuga ko Vatikani agahembe kamaze kumera mu 1929, bamaze kugarikwa ubutware bwabo. Ubwo noneho niho bavuze ngo ya nyamaswa yakomeretse uruguma rwica rwarongeye gukira. Iyo nyamaswa nabonye yari isa n'ikomeretse uruguma rwica, ariko uruguma rwayishe rurongera rurahaguruka rurakira. Bisobanura ngo Pius amaze gutwikwa, noneho bwa budahangarwa bwa papa bwongeye kubugarurirwa igihe bubakaga Vatikani mu 1929, aho umutware w'Ubutaliyane witwa Mussolini yavuze ngo ngaho mushikire ubutware bwanyu. Ariko noneho aba premillénaristes bavuga ko iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ikomeretse uruguma rwica, iyo nyamaswa yari Kayisari koko. Gukomereka uruguma rwica ni ukuterwa n'abami 10 bakayihangura. Noneho iyo nyamaswa uruguma rwica rurongera rurakira, rusa n'urupfuye igihe gito. 476 biraceceka, abami 10 baratera baratsinda. Ariko Justini amaze gutwara Roma y'iburasirazuba, ahereza ubudahangarwa papa w'i Roma. Noneho rero ico gihe ryahembe rwa ruguba rurongera rurakira, rukirira muri papa ruvuye muri Kayisari. Abo ni aba premillénaristes. Iyo nyamaswa rero gutandukana n'izindi ni uko yatwaye imyaka miremire, imyaka 539, kuva muri 63 mbere ya Yesu kugera muri 476. Ufashe 63 ukongera kuri 476, ubwo biravuga ngo ni imyaka 539. Nta bundi bwami bwagejeje no ku myaka 400. Niko kugaragaza ko yari ifite imbaraga kurusha izindi, irahaguruka iraziconshomera, iconshomera ubwami bw'izahabu n'ubw'ifeza n'ubw'umuringa, ibisigaye ngo ibisibangisha amajanja yayo. Ni ugutwara igihe kirekire. Ni Abaroma. Abaroma nibo baherutse bakomeye, ariko kugeza na n'uyu munsi wa none, kuko ubutware mu buhanuzi bugeze mu mano. Hano muri Daniyeli 2 umurongo wa 34 aravuga ngo: "Nditegereza, ngiye kubona mbona ibuye riramanutse, ibuye ridahiritswe n'intoke z'umuntu, riraza ryikubita ku birenge bya cya gishushanyo c'izahabu n'ifeza n'umuringa n'ibyuma n'ibumba, kirabimenagura, kirabitatanya." Ijambo ry'Imana riravuga ngo aho byari biri hamera ngo nk'umuyaga utumuwe, ngo nk'umurama utumuwe n'umuyaga. Noneho ryabuye rimaze kuhicara no kubimenagura byose, ijambo ry'Imana rivuga ngo ryabuye rirakura rikwira isi yose. Hano ku bice 2 umurongo wa 44 haravuga ngo, ibice 44 haravuga ngo: "Nuko ku ngoma z'abo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami bugiye kuzasimbura ingoma y'iburengerazuba." Ubwami bwatangiye gukomera buturutse iburasirazuba, buherukira iburengerazuba. Kandi noneho rero muri ya mano ari gusozwa, ka gahembe karakuze kagirana ubumwe n'ingoma ikomeye y'iburengerazuba. Ubu uyu munsi wa none igihugu kizaheruka guhangurwa ku isi kiri gukorera iburengerazuba. Kigakorana n'umukuru w'itorero ry'i Roma hariya mu byanditswe byera. Ukiri ngaho, ico gihugu ni iki? Icyo gihugu ni iburengerazuba gikomeye kurusha ibindi. Ni iki ico gihugu? Ni Amerika, nicyo gikomeye kurusha ibindi. Noneho rero umukuru w'itorero ry'i Roma, nibwo mpamvu ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Mbona mu kanwa ka ya nyamaswa", Ibyahishuwe 16 umurongo wawo 12, "mbona mu kanwa ka ya nyamaswa no mu kanwa ka ca kiyoka no mu kanwa ka wa muhanuzi w'ibinyoma imyuka itatu mibi isa n'ibikeri, ari ihururiza abantu kuja mu ntambara yo ku munsi ukomeye w'Imana." Ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Dore ndaza vuba, hahirwa uba maso kugira ngo atambare ubusa bakareba isoni z'ubwambure bwe." Nuko ngo ibahuririza ahantu hamwe mu kibaya, ngo ariho hitwa Aribagedone. Iyo myuka mibi, Satani ni ikiyoka, noneho ya nyamaswa ni Antikristo, wa muhanuzi w'inyuma ni umukuru w'itorero ry'i Roma ryifatanije n'ubutegetsi bukomeye bw'iburengerazuba. Ubwo bakorana étroitement. Ntaco umukuru w'igihugu gikomeye cy'igihangange cy'iburengerazuba yakora atagiranye inama na wa muhanuzi ukomeye nawe uyobora itorero rikomeye ry'i Roma. Ni ukuvuga ngo ni ubufatanye hagati ya wa muhanuzi w'inyuma na Satani, akabaha imbaraga, ca kiyoka kibaha imbaraga n'ubutware n'ubushobozi n'ubudahangarwa kugira ngo bikomere ku isi. Ubwo ni ukuvuga ngo ubutware bukomeye bwatangiriye iburasirazuba buzasozereza iburengerazuba, niko mu buhanuzi havuga. Pasiteri, ukiri aho, ese muri iyi minsi ko muri Amerika ubu, kuva Amerika yabaho, ni ubwa mbere itwawe n'umugatulika, ntaho byaba bihuriye n'ubuhanuzi ko uw'iburengerazuba azifatanya n'uw'iburasirazuba? Ni Satani, cya kiyoka nicyo cabikoze kugira ngo bagire ubwumvikane bwimbitse ari bamwe. Noneho umukuru w'itorero n'umukuru w'isi bihinduke, noneho iya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma bifatanije, kuko icyabikoze ni cya kiyoka. Hariya mu Byahishuwe 19 haravuga ngo: "Ariko noneho rero mbonye uwicaye kuri ya farashi, uwera, ifarashi y'umweru, uyicayeho yitwaga Uw'ukuri kandi uca imanza zitabera." Ijambo ry'Imana rigira ngo hepfo: noneho rero ya nyamaswa na wa muhanuzi w'inyuma byose bifatwa mpiri. Noneho wa muhanuzi afatanwa mpiri na ya nyamaswa, byose bijugunya mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, ku murongo wawo wa 20 kugeza 22, Ibyahishuwe 19. Noneho rero mu Byahishuwe 20 ku murongo wawo wa 11 kugeza ku murongo waho wa 11 haravuga ngo: "Satani wabayobyaga abera nawe azajugunywa muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku, yagezwemo na ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma, noneho bazasha iteka ryose ariko ari bazima." Basi hano hantu muri Daniyeli havuze ko uyu nuzi inyamaswa ya nyuma yari ikomeye, Yohana ye nuze Daniyeli yeretswe, ngo yari ifite amaso nk'ay'umuntu n'akanwa kavuga ibikomeye. Cyase kuvuga iki? Ni ukuvuga ngo yavuye mu ishusho y'inyamaswa, ni ugukura ibitekerezo mu bantu batazagira ngo ni inyamaswa igendesha amaguru ane, ahubwo bamenye ko ari umuntu. Yari ifite amaso nk'ay'umuntu. Ubwo ni ukuvuga ngo yahindutse umuntu, kuko na Nebukadineza ni umuntu, na Kuro ni umuntu, na Alexandre ni umuntu, n'umwami w'i Roma aragomba kuba umuntu. Kuvuga ibikomeye gusa agahindura ni uko azitwaza ishusho yo kuvuga ubutumwa. Kuko Roma yo yitwaje kuvuga ubutumwa, ariko ivuga ubutumwa irwanya inyigisho z'Imana. Nizo mpamvu azavuga ibikomeye n'ibyo kugomera Imana, bisobanura ngo azabwiriza ubutumwa ahantu henshi kandi igihe kirekire. Itorero ry'i Roma ryabwirije ubutumwa bwiza imyaka 1000 abaporoso batarabaho. Uzi ko abagatulika bamenyekanye muri 463 hafi na gatatu, kugeza uyu munsi abaporoso bigaragambije mu 1517. Hahise imyaka 1000 abagatulika bakora bonyine. Ubwo rero kuvuga ibikomeye ni uko babwirije igihe kirekire kandi batavuga iby'Imana neza, babigoreka mu mugambi wo kurwanya ahubwo iby'Imana kugira ngo biyitirire Imana ubwabo, kuko amaze kwambara ubudahangarwa, Kirisito yabuze umwanya mu itorero. Niwe wari uhindutse umuhuza w'abantu n'Imana, kandi uwatababarira ibyaha ntabashe kubabarirwa, ahinduka umutambyi ukomeye. Niko kuvuga ibikomeye, ni ukuvuga ibyo kurwanya iby'Imana. None hariya hantu Yohana yavuze yuko ngo iyi nyamaswa ngo yari yarakomeretse, noneho gutanga gukira uruguma, ushatse kuvuga iki? Niko nshatse nabisobanuye ngo abapost-millénaristes n'abaprémillénaristes babyumva ukubiri. Nabivuze ngo abapost-millénaristes baravuga ngo Pius wa gatandatu amaze kwicwa n'umwami w'Ubufaransa witwa Berthier. Kubwo kumwambura ubudahangarwa, kuko amaze kubwambara muri 538, yabwambuye mu 1798, hahise imyaka 1260. Ubwo rero isi irababara, ibabazwa nuko ubutabera bwakabaye ubw'isi bwagiye mu itorero. Ukoze icaha ntiyicirwe hanze, ahubwo akicirwa mu itorero. Isi irarakara. Abafaransa rero bubaka ingabo zo kumutera. Ubwo mu gihe ca Berisiye, ingabo ziyobowe nawe zimufata Pius wa gatandatu, zimusanga i Roma, ziramutwika. Zimaze kumutwika rero, ya nyamaswa ibirakomeretse, bamwambura ubudahangarwa, asigarana ubukuru bw'itorero bw'i Roma gusa, ariko atakwicira abantu mu rusengero. 1929, Mussolini yari umwami ukomeye w'Abataliyana, arongera avanga ubudahangarwa ngo nongeye kugarurira icubahiro ca papa. Noneho amuha Vatikani, twa duhembe dutatu tumaze gushibuka. Ubwo Vatikani irakura, niko gukira kwayo. Yari yarishwe Pius, ubupapa bumarwa ubudahangarwa, ariko burongera burazuka, buzukira muri Vatikani. Niko abapost-millénaristes babisobanura. N'aba premillénaristes bavuga ngo ahubwo gukomereka kw'iyo nyamaswa ni ugucogora kwa Kayisari, noneho akaza kuzazukira muri papauté umwami Justiniye amaze kumuhereza ubudahangarwa. Ni ukuvuga ngo muri 476 Roma y'Iburengerazuba yacuye igihe. Ni ukuvuga ngo niho habaye antiquité, habaye Moyen Âge, habaye temps moderne na époque contemporaine. None igihe ca antiquité catangiye mu 4000 mbere ya Yesu, ariyo Egiputa yari itangiye inyandiko, kugeza muri 476, niho noneho ubukomere bwa Kayisari n'ubudahangarwa bwe bwahagaze, kuko ubwami 10 bumaze kwigomeka ku ngoma y'i Roma yacitse intege, urayihangura, ariyo mahembe 10. Noneho rero Justiniye wagombye gusimbura, yari umwami w'i Constantinople, agiye gusimbura ubu butegetsi bwa Roma y'Iburengerazuba, arananirwa. Amaze kunanirwa aravuga ati: "Noneho rero ndabona ufite ubushobozi, kuko Gatulika yari imaze kubakwa, nabuhereza papa, ahubwo agategeka isi n'itorero." Amaze kubumuhereza rero muri 533, muri 538 niho baporokaramye ku mugaragaro, bataha ubudahangarwa bwa papa. Ubwo rero gukomereka ni ugupfa kwa Kayisari akabura imbaraga, gukira ni uguhaguruka kwa papa agahabwa imbaraga nka za zindi za Kayisari, ariko avuga ibyo kugomera Imana. Niko abapremillénaristes babisobanura. Pasiteri, tugera ku musozo muri ubuhanuzi bwa Daniyeli n'ibyahishuriwe Yohana, tugeze he? Tugeze muri izi nyamaswa zose zavuzwe n'ibyahanuwe byose, ureba mu buhanuzi bwa Daniyeli n'ubuhanuzi bwa Yohana, ibyahishuriwe Yohana, tugeze he? Icyo wabwira tugera ku musozo, inama wagira abantu bateze amatwi gusenga everyday ku mpande zine zitandukanye, wabagira inama nki ugendeye kuri ibi byahanuwe, canke ibintu by'intambara biri mu Burusiya n'izi za Ukraine n'iki? Wasoza utanga inama nki? Icyo nasoza, Daniyeli, muri Daniyeli turi mu mano ubu ngubu, ariko ibuye ntabwo rizahirima, kandi mu gihe gito rigiye guhirima ridahiritswe n'intoke z'umuntu. Ubwo rero ubwami bwa Kirisito mu gihe gito tutavuze kigiye kwigaragaza, noneho asimbure ubutegetsi bukomeye bw'Iburengerazuba, kuko turacari mu mano. Ya mano niyo turi muri prolongement yayo, niyo ageze iburengerazuba uyu munsi wa none. Noneho ryabuye ntirirahirima, kuko kugira ngo Yesu Kirisito yime ingoma, ubwami bw'isi bwose buzasenyuka. Naho kuri Yohana ho, mu mahembe arindwi, twanyuriye mu gahembe kamwe kakuze kasimbuye amahembe atatu. Ubundi bwami burindwi ntibukivugwa, ahubwo hari kuvugwa noneho ka gahembe n'iburengerazuba hifatanije Uburaya na Amerika, bikorana nabyo byubaka akandi gahembe. Noneho rero turi mu nyamaswa iheruka, ariyo Empire romain d'Occident, ariko izasozereza mu gihugu cy'igihangange. Uyu munsi niho tugeze. Ubwo nta kindi gihugu kizongera gukomera ku isi kizarenga Amerika. Abandi, pasiteri, abandi ko bavuga yuko ibihugu bibiri ari Amerika n'Ubwongereza, nibyo cyangwa se? Ntabwo ari byo, ahubwo kari agahembe kuko kakuriye muri Vatikani, noneho kakaza gukoreranya icyitwa alliance, ubufatanye hagati y'igihugu gikomeye cy'iburengerazuba. Ni ukuvuga ngo iryo hembe rigakura rigahinduka Vatikani, umukuru w'itorero w'umuhanuzi w'ibinyoma nta wundi uzabaho. Uzasozereza abandi ni ako gahembe. Ni ukuvuga ngo ni Amerika. Ni Amerika uyu munsi wa Ni none. Amerika muri Kandi nta kindi gihugu kizayisimbura uretse ibuye rizahirima. Ibihugu bibiri twavuga ko ari Uburayi ni biriya bihugu byifatanije twafata nka NATO, biriya bihugu byifatanije hamwe. Ahubwo bifite droit de veto. Pasiteri, urakoze, Imana ikuhe umugisha. Sinzi ko hari ikindi watanga usoza usenga Imana, ariko utanga na aderese. Icyo nabwira abatwumva uyu none ni ukwitegura, kuko turi kumva ko tugeze ku iherezo. Kwitegura nicyo cy'ingenzi, no kumenya igihe si ngombwa, ariko uwiteguye wese ntazatungurwa. Mu Batesaloniki igice cya ya mbere, ibice 5, umurongo waho wa mbere kugeza ku murongo wa kane, havuga ngo abakiranutsi ntabwo ari bo babwirwa ko Yesu Kirisito azaza nk'umujura, oya, ni abanyabyaha. Hepfo haravuga ngo ab'umuco bazaba babireba. Kwitegura nicyo cy'ingenzi. Kandi Daniyeli ibice 12, umurongo wawo wa 9 kugeza ku murongo wa 10, avuga ngo abanyabwenge bo bazabimenya, ko ntabwo abanyabwenge batungurwa, oya, abatungurwa ahubwo ni abakiri mu mwijima. Kugira ngo bene data mugume mu muco, mutegereze kugaruka k'Umwami Yesu, azasange twiteguye. Waba umupost-millénariste, waba umupré-millénariste, waba ubu amillénariste, Imana ntirebera muri ayo ma tendances, ahubwo ireba mu mutima w'umuntu. Ahasigaye tukazataha ubwami bw'iteka. Imana idufashe kandi dukomeze. Ni Pasiteri Mpazibirego Pierre. Nimero ya WhatsApp 0786696620, 0786696620. Murakoze, Imana ibaha umugisha. Murebe neza, mukurikire, n'abashaka kubaza ibibazo tuzabakira, mubyandike kuri WhatsApp, inimero ndayibahaye, tuzakomeza gukorana. Murakoze, Imana ibagirire neza iteka ryose. Amina. Amen. Abantu bifuza serivisi y'ibitabo byacu Yohana, mwatwandikira kuri nimero pasiteri abahaye. Abantu bifuza igitabo cya Daniyeli, abifuza doctrine, izo nyigisho shingiro, mwakwandika kuri iyo nimero. Abifuza herméneutique, mwakwandika muri iyo nuzeye kuri iyo nimero ya WhatsApp. N'abifuza amateka y'itorero, kumenya itorero aho ryatangiye mu kinyejana cya mbere n'ikinyejana cya kabiri, mwabibona kuri izi nuze, mwatwandikira kuri nimero ya WhatsApp. Imana ibahe umugisha. Ikiganiro nawe utaha. Shalom, shalom. Shalom. Tubasaba ubu butumwa kubugeza ku bandi. Imana ibahe umugisha.